稣你为受的阿主你有推过的人你没把把路你别Yesu ashimwe bene data. Ino munsi mwiza, umunsi w'amashimwe, umunsi wo kunezererwa Imana, umunsi wo kuba mu materaniro nk'uku tugahimbaza Imana. Shimye Imana mu mutima wanjye, kubwa kuba mu nzu yayo, shimye Imana ku bwanyu, ko mwitanze mukaza mu nzu y'Imana, Imana ibahe umugisha. Mu nzu y'Imana ni heza tuhakunda kandi tuzakomeza tuhakunde. Tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana mu minota itari myinshi. Tuba twisanzuye, Imana ni umubyeyi, tuba twavugiye imbere yayo, Imana ikishima. Ni byiza ko natwe dutega amatwi tukumva icyo Imana iba yaduhamagariye, kuko Imana nk'uko tubizi ivugira mu ijambo ryayo. Rero mbere yuko twumva icyo Imana igiye kuvugana natwe mu ijambo ryayo, reka tubaze dusenge. Mana turagushimye, turagushima cyane kuko dukunda urukundo rwinshi. Turagushima ko waturinze iminsi yose itambutse, wabaye mu ruhande rwacu Mwami. Tubona kugira neza kwawe, tubona ineza yawe Mana, wadukoreye ibikomeye natwe turishimye. Turakunezerewe kuri uyu munsi mwiza, uyu munsi waturemeye kugira ngo tuwishimiremo. Wakoze kudutumira Mwami mu nzu yawe, wadutumiye natwe twaje, wabanye natwe twabibonye. Tugeze mu mwanya mwiza wo kumva icyo uvuga Mwami. Uduhe guca bugufi twumve ijambo ryawe, nanjye ugiye kurivuga Mana, ntaba ari njye ntaba ari njye, ahubwo izina ryawe rishyirwe hejuru. Reka rero twumve icyo utubwira kandi twumva twumvire, kandi izina ryawe rikomeze gushyirwa hejuru. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen, amen. Turi mu minsi muzi, nayita nk'iminsi ya Pasika, kubera ko turacyazirikana intsinzi y'Umwami wacu Yesu, uburyo yatsinze urupfu, uburyo yazutse, tukaba twarabonye agakiza. Rero Yesu nashimwe cyane. Murabizi ko Yesu amaze kuzuka yagiye yereka abigishwa be, agenda ababwira ko ibyo yari yababwiye nyine byagombaga gusohora. Ariko igihe cyarageze asubira mu ijuru, asubira mu bwiza bwe ubwo yahoranye kera, arongera gusubiramo. Turi mu minsi rero yizihiza nyine gusubira mu ijuru kwa Yesu, Ascension. Ndumva yarabaye nyine muri iki cyumweru gitambutse, kubera ko nk'uko mubizi Yesu yasubiye mu ijuru amaze kuzuka, ku munsi wa 40 amaze kuzuka, hanyuma ku munsi wa 50 yoherereza ibyo yari yasezeranije. Ni ukuvuga ngo ku cyumweru kije tuzaba turi muri Pentecote, Umwuka Wera amanukira intumwa. Rero turi kuzirikana izamurwa rye, ariyo mpamvu amagambo tugiye gusoma tuyasoma mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka, igice ni cya 24, turahera ku murongo wa 44. Dusoze icyo gice ntabwo ari hanini, yaretse ko harimo imitwe ibiri. Wa mbere uvuga ngo Yesu asezera ku bigishwa be, hanyuma Yesu ajya mu ijuru. Duhere ku murongo wa 44, reka tuhasome mu izina rya Yesu. Yesu asezera ku bigishwa be maze arababwira ati, aya ni amagambo nababwiraga nkiri kumwe namwe, yuko ibyanditswe kuri njye byose mu mategeko ya Mose no mu byahanuwe no muri Zaburi bikwiriye gusohora, maze abungura ubwenge ngo basobanukirwe n'ibyanditswe. Ati, niko byanditswe ko Kristo akwiriye kubabazwa no kuzuka ku munsi wa gatatu, kandi ko kwihana no kubabarirwa ibyaha bikwiriye kubwirwa amahanga yose mu izina rye, hahereye kuri Yerusalemu. Nimwe bagabo b'ibyo, kandi dore ngiye kuboherereza ibyo Data yasezeranye, ariko mugume mu murwa kugeza ubwo muzambikwa imbaraga zivuye mu ijuru. Yesu ajya mu ijuru, abajyana hanze, abageza i Betaniya, arambura amaboko hejuru abaha umugisha. Akibaha umugisha atandukanywa nabo, ajyanwa mu ijuru, nabo
baramuramya basubira i Yerusalemu umunezero mwinshi baguma mu rusengero iteka bashima Imana. Aya niyo magambo tujye kuvuga akanya gatoya kubera ko amagambo y'Imana nk'uko nkunda kubabwira ubundi abasobanutse. Amagambo y'Imana abasobanutse abanditse ijambo ry'Imana babihumekemo n'umwuka w'Imana bandika ibintu bisobanutse bivuye ku Mana. Rero aha ngaha nyine nk'uko twabyumvise ni Yesu asezera ku bigishwa be yabanye nabo bakoranye umurimo bagiranye ibihe byiza igihe cyari kigeze ngo batandukane asubire mu ijuru asubire mu bwiza agasubire mu cyubahiro cye nk'uko yagihoranye imbere yo guca bugufi akaza muri iyi si akadupfira. Rero mu by'ukuri abigishwa be ntabwo bari basobanukiwe cyane ibiri kuba kubera ko buryo umuntu ni umuntu Imana ikaba Imana ngo tumenye aho agace, ariko Imana dusenga, Imana dukorera, Imana tuvuga izi byose ni umukozi w'umuhanga. Arababwira ati aya ni amagambo nababwiraga nkiri kumwe namwe yuko ibyanditse kuri njye byose mu mategeko ya Mose no mu byahanuwe no muri Zaburi bikwiriye gusohora. Yarabasobanurira ati nubwo mutangaye nubwo muri kureba nkaho rwose ibintu mutari gusa nkaho gusobanukirwa ibiri kuba basa nkaho batari barimo gusobanukirwa ibiri kuba, ariko arababwira ati mujye mukurikira ibyanditswe, mujye muzirikana ibyanditswe, ibi byose nubwo wenda mutajyaga mubyitaho cyane ariko byaravuzwe byaranditswe mu mategeko ya Mose mu isezerano rya kera, ibi byose byari byaravuzwe yuko Mesiya azaza. Hey, uduhawe umwana Yesaya yarabihanuye ati byaranditswe no muri Zaburi birandikwa ati sinzi impamvu musa nkaho muba muri kureba ibintu nkaho ni nuko Imana ijya itubona dusa nkaho turi gushidikanya ku bintu bimwe na bimwe cyangwa se tugasa nkaho tutazi ibiri kuba, ariko ni ukuvuga ngo mu by'ukuri Imana irasobanutse irinda ijambo ryayo. Mashimwe twabivuze cyane ni Imana irinda icyo yavuze kugeza gisohoze igisohoje ngo mazabungure ubwenge ngo basobanukirwe n'ibyanditswe. Reka mbabwire bene data, gusobanukirwa n'ibyanditswe ni ngombwa, kwita ku ijambo ry'Imana ni ngombwa. Ngabungure ubwenge kugira ngo basobanukirwe n'ibyanditswe. Aha ni ukuvuga ngo tugomba kugira ubwenge tukavuga ngo ijambo ry'Imana rivuga ngute muri circonstances zose duhuye nazo mu bibazo tugenda ducamo muri iyi si, ukajya utekereza ko ariko ijambo ry'Imana rivugaho iki, ijambo ry'Imana haritubwira gute, ijambo ry'Imana ritwa kwitwara gute. Bene data tujye tubaho tubeshejweho n'ijambo ry'Imana, umenye uko wifata mu bintu byose ukurikije ijambo ry'Imana uko rivuga. Nicyo bishatse kuvuga. Ati niko byanditswe ko Kristo akwiriye kubabazwa no kubabazwa no kuzuka ku munsi wa gatatu, kandi ko kwihana no kubabarirwa ibyaha bikwiye kubwirwa amahanga yose mu izina rye hahereye kuri Yerusalemu. Abaha misiyo rero aravuga ati mu by'ukuri byari byaravuzwe ko Yesu agomba kubabazwa agapfa ahambwa ariko ku munsi wa gatatu akazuka. Ikindi ni uko ngo kwihana kwihana ibyaha no kubabarirwa bikwiye kubwirwa amahanga yose bahere kuri Yerusalemu. Ni ukuvuga ngo ubutumwa bwiza cyase kwakira agakiza bishingiye kwihana ku kwihana. Rero biva ku kwihana ni ngombwa kandi umuntu akakira imbabazi z'Imana. Hari abantu burya bajya bihana ariko ntiyakira imbabazi, ntiyakira imbabazi z'Imana, ugasanga arahora mu bwoba. Ariko dusenga Imana ibabarira, dusenga Imana ibabarira. Iyo duciye bufite ukwihana Imana yakira ababarira. Rero nk'abakozi b'Imana babwiriza ijambo ry'Imana, ubutumwa naho bushingiye kubwira abantu inkuru nziza za Yesu ko ari gutanga agakiza, hanyuma tukabwira abantu kwihana, kwihana ibyaha kandi bakakira imbabazi z'Imana. Ubwo ni bwo butumwa bwiza dukwiye kuvuga ngo nimwe bagabo b'ibyo, kandi dore ngiye kubohereza ibyo data yasezeranye, ariko mugume mu murwa kugeza ubwo muzabika imbaraga zivuye mu ijuru. Ati muri abagabo kubihamya uko twarabanye
mwe twarabanye twaragendanye twarasangiye ibyo naciyemo mwarabibonye muri abagabo kubihamya. Aravuga ati rero ndagiye ariko ngiye kubohereza ibyo data yasezeranyije. Ni umwuka wera yavugaga. Aravuga ati ariko mugume mu murwa. Reka nkubwire mwene data harimo isomo rikomeye cyane. Niba ushaka kugera ku byo wasezeranijwe gumamo, gumamo gakiza. Kugira ngo isezerano ryawe niriza rigusangemo. Yaravuga ati ndagiye ngiye kuboherereza ibyo data yasezeranije ariko mugume mu murwa mugumemo kuko niho byagomba kubasanga. Bivuga ngo iki rero bene data dufite amasezerano menshi yagiye asohora andi turacyategereje ariko hari aho ayo masezerano agomba kugusanga. Ni ukuvuga ngo niba hari icyo wavuganye n'Imana ariko ukaba utarimo neza muri Yesu neza ufite ikibazo. Kubera ko isezerano rirarindwa ugomba kuguma muri Yesu by'ukuri ukaguma mu murimo we kuko Yesu burya kugira ngo aguhe isezerano hari uko abakubonye hari aho abagusanze hari ukuntu abakwishimiye. Rero uwo mwanya washaka kugumamo bivuge ngo tugomba kurinda isezerano twahawe tukaririnda turi mu gakiza tukaririnda dukiranuka tukaririnda kwihana ibyaha duhora twiyeza nkuko twabibwiwe kwihana no kubabarirwa imuntu agahora yiyeza mu gatona kanini kugira ngo dushyikire amasezerano. Imana ishimwe ngo Yesu ajya mu ijuru ngo bajyana hanze ageze i Betaniya arambura amaboko hejuru abaha umugisha bene data Imana ibaha umugisha kubwo kuza mu materaniro Imana ibaha umugisha kubwo gukunda Imana Imana ibaha umugisha kubera ko ni Imana itanga umugisha ngo abajyana hanze arambura amaboko abaha umugisha. Dusenga Imana itanga umugisha Imana yaje itanga imigisha turabagaho kubihamya. Imana ishimwe ngo akibaha umugisha atandukanywa nabo ajyanwa mu ijuru arazamuka igicu kiramukingiriza arazamuka asubira mu bwiza bwe nabo baramuramya basubira ni Yerusalemu umunezero mwinshi baguma mu rusengero iteka bashima Imana reka babwire ikiza cyo mu rusengero bene data mu rusengero habi byiza umunezero mwinshi bawujyana i Yerusalemu ngo baguma mu rusengero bavuze ngo iteka y'abantu mazirikane. Rero kuba mu nzu y'Imana iteka ni byiza, gukunda inzu y'Imana ni byiza. Bene data Imana igibaha gukunda kuba mu nzu y'Imana iteka. Tuhabonera ibyiza byinshi, tuhumvira ibyiza byinshi, ubuhamya bwiza kandi Imana dusenga nyine irasubiza. Rero tujye twigumira mu nzu yayo iteka. Dawidi yakundaga inzu y'Imana cyane murabizi. Kabati nanjye nzigumira mu nzu yawe iteka ryose. Kubw'ibyiza Imana iba yadukoreye, kubw'amasezerano iba yashohoje, kumugisha iba yaduhaye, natwe tujye tugambirira ngo natwe tuzibera mu nzu yawe iteka. Rero bene data Imana ibahe umugisha. Hanyuma reka nifurize abamama umunsi mwiza. Mother's Day rwose ni umunsi mwiza wa mama. Ero aba mama twese Imana iduhe umugisha kandi ikomeze kuturinda no kuduha kurera abana bacu neza n'abuzukuru. Twese tujye twishimira mu mwami wacu. Ndabakunda kandi Imana idutegeka nyine gukundana kurangwa n'urukundo. Rero ijambo ry'Imana rijye rituryohera, iry'uyu munsi naryo rituryohere. Tujye turinda isezerano tuguma muri Yesu, tujye dukunda kwibera mu nzu y'Imana kandi tujye tunezererwa imigisha Imana yaduhaye. Reka dusenge. Mana turagushima kubw'ijambo ryawe ryiza. Iri ni ijambo rikomeye cyane. Yesu warakoze, wemeye guca gupfa uza muri iyi si, urahahangayikira cyane bageze ubwo bakwica urupfu rubi. Ku munsi wa gatatu warazutse warakoze, umaze kuzuka wiyeretse abigishwa bawe, urabakomeza, urabahumuriza, ubaha n'inshingano. Igihe cyarageze rero usubira mu ijuru,
uburi mwijuru tuvugira icyubahiro ni cyawe mana urakoze yo kugijambo ryiza utubwiye uduhe kubigumamo neza nawe ukomeze kudusohoreza amasezerano komeze kuduha imigisha komeze kudurinda kandi ukomeze kuduha gukumbura inzu yawe iteka kugira ngo umwami tujye tuza tuguheshe icyubahiro urakoze rero icyubahiro cyose tugihaye wowe byose tubisabye mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na sinzi